ivuganye nawe umva imana izi bizabeje ukuntu ivuze imana izi bizakuba hejo ivuganye nawe iri jambo iravuze ngo mu bintu byose washakaga shaka imana bigishoboka kwibonwa iyo ni imana izejo iyo ni imana izejo hawe wowe ntabwo ejo uhazi ariko imana izejo hari abantu bagiye bashakisha bagashaka ibintu bakabirundanya bakabigira bagatunga ibintu ariko umubwiriza ijambo ryambuye mu gitabo cy'umubwiriza ngo mbese ibyo umuntu yaruhiye byose bimumarira iki iyo Imana imwambuye iyo yamaze kwamburwa ubuzima ibintu yaruhiye byose bimumarira iki nta kintu biba bikimaze biribwa n'abasigaye ntabwo nzi niba unyumvise ibintu umuntu aruhira bimurushya akiri muri buno buzima iyo yambuye ubuzima bya bintu abasigaye nibo babyirira nibo babirya bivuga ngo ahugiye ntabwo twagusengera ngo dusenge ngo noneho ngo dore arapfuye reka tumusabire tumusengere hanyuma Imana imwakire mu bayi n'urugendo utunganye ukiri muzima ubwo ugihumeka hari amahirwe yo kugirirwa neza n'Imana ubwo ugihumeka hari amahirwe yo kurengerwa n'Imana ubwo ugihumeka hari amahirwe yo kwemerwa n'Imana Imana ishimwe bivuga ngo ni byiza ko mu minsi Imana ihaye umuntu ayimaramo akora imirimo myiza hindura imirimo yawe hindura ingeso zawe kuko nushaka kumbwira bivuze urufatiro rw'Imana yacu ruracyahagaze rwanditsirije muri vango Uwiteka Imana z'abantu be nubona abantu nubona bikunaniye gukiranuka ntugira ngo ntabakiranutsi baha barahari bubaha Imana hari abagabo bubaha Imana Imana ishimwe hari abasore bubaha Imana hari ababyeyi bacyubaha Imana uyu munsi barahari barahari hari ingo zicyubaha Imana nubona iwawe hari intambara ntugira ngo abantu bose bafite izo ntambara oya nubona kwihangana bikunaniye utagira ngo barahari bihangana bakiranukira Imana kuko ijambo ryavuze ngo urufatiro rw'Imana yacu uracyahagaze rwanditseho ko Imana iz'abantu bayo Imana irabaza abayubaha abasenga Imana irabaza komera wowe ukinambye ku Mana yigumeho hari ibindi bihumbi hari indi mibare y'abantu bacyubaha Imana hari abandi bakobwa bakiyubaha hari abandi basore bakiyubaha mugabo komera wowe wabanye n'Imana muri iyo mibare ubigeregeze no mu makuba hari abandi bagenzi bawe bahari hari indi mibare ihari bacyubaha Imana hari abandi bantu bacyubaha Imana bakikunda Imana ishimwe ndafashijwe hari abandi bantu bacyubaha Imana wicibwa intege n'abari gusubira inyuma ntucike intege kubera ko hari abasubiye inyuma ahubwo haracyari imibare y'abantu haracyari abandi bantu bacyubaha Imana bakomeje kwihangana bakomeje gukiranuka baracyahari Imana ishimwe baracyahari komera ubwo impande izavuga abakiranutsi basanze Imana abera batashye ngize amatsiko ndabaririmbira ibyuwamfiriye wankunze mfite ibyaha narararutse wambonye miki kirisito ukaza mu isu kamfira wambonye miki kirisito ukaza mu isu kamfira yasize ingoma yenu kwaramanuka baramusuzugura ntibamwemera hari indi nshuti nkawe se yakunda bayihenyoye hari indi nshuti nkawe se yakunda bayihenyoye baramusingije bashashe imyambaro bati hoziyana hirwa umwami kirisito bukeye barahinduka bati nabambwe nabambwe baramusingije bashashe imyambaro ngo hoziyana hahirwa umwami kirisito bukeye barahinduka bati nabambwe nabambwe bukeye barahinduka bati nabambwe nabambwe yavuye mu ijuru azamureye se
aburaho yarambika umusaya we amfira ku musaraba ngo nanjye ngeze mu ijuru amfira ku musaraba ngo nanjye ngeze mu ijuru amfira ku musaraba ngo nanjye ngeze mu ijuru ntabwo nzarambirwa kubaririmbira iby'urukundo rwe nuko yababajwe yanyemeye nk'inshuti ye nzavugaho izina rye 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 ndabaririmbira iby'uwo mpfiriye wankunze mfite ibyaha narararutse wambonye n'iki kirisito ukaza mu isuka mpfira we wambonye n'iki kirisito ukaza mu isuka mpfira wambonye n'iki kirisito ukaza mu isuka mpfira we wambonye n'iki kirisito ukaza mu isuka mpfira we Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu Kristo nimugubwe neza narindirimbye twari turirimbanye indirimbo ivuga ngo ndabaririmbira iby'uwo mpfiriye wankunze mfite ibyaha nararutse Imana ishimwe gubwa neza wowe ukunda indirimbo guhimbaza Imana no kuramya Imana Imana iguhe umugisha aho muherereye hirya no hino nimugubwe neza mbifuje kugirwa neza n'Imana Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu muririmbye naririmbye ngo ndabaririmbira iby'uwo mpfiriye wankunze mfite ibyaha nararutse ni kubwo nguwo rero bituma twuzura ishimwe tukuzura umunezero ku bwa Yesu tukagira ishimwe muri twebwe tukumva twamuhimbaza kubw'ubuntu n'imbabazi twagiriwe n'Imana kubw'ubuntu butagira akagero Imana yatugiriye ikaduha Kristo Imana ishimwe shimye Imana rero muri kano kanya ndagira ngo kandi ducunguze uburyo umwete tuganire ijambo ry'Imana n'ubundi kuko umwami Imana yashyize ku mutima wanjye ndabakunda nimugubwe neza naririmba indirimbo nyinshi ngira indirimbo ariko nimugubwe neza ninde utabiririmba ngo aririmbe iby'uwadupfiriye twabivuga tukavuga ineza y'Imana tukavuga iby'urukundo rw'Imana tukavuga imbaraga z'Imana tukavuga ku Mana tukavuga iby'Imana ikora tukarimba nk'aba muririmbyi wa 45 waririmbye avuga ngo iby'Imana ikora biradutangaza ngo nta n'uwabirondora byose uko biri iby'Imana ikora ntabwo birondoreka Imana ishimwe urukundo rw'Imana ruraduhata muri twebwe tukumva twatangaza ineza y'Imana Imana iguhe umugisha rero wowe uri kumwe natwe reka tuganire ijambo ry'Imana dusanga muri Yesaya igitabo cy'umuhanuzi Yesaya turasoma Yesaya igice cya 55 Yesaya 55 n'umurongo waho wa gatandatu Yesaya 55 n'umurongo waho wa gatandatu ndagira ngo dusome iryo jambo hanyuma tubiganireho kandi nzi ko ugubwa neza Imana iguhe umugisha rero wowe urimo uri kumwe natwe ni Yesaya 55 umurongo waho wa gatandatu reka dusome haranditse ngo nimushake Uwiteka bigishoboka ko abonwa nimumwambaza akiri bugufi munyabyaha nareka ingeso ze ukiranirwa reka ibyo yibwira agarukire Uwiteka nawe aramugirira ibambe agarukira Imana yacu kuko izamubabarira rwose pe ndasubiramo Yesaya 55:6 aravuze ngo nimushake Uwiteka bigishoboka ko abonwa nimumwambaza akiri bugufi umunyabyaha nareka ingeso ze ukiranirwa areke ibyo yibwira agarukire Uwiteka nawe aramugirira ibambe agarukira Imana yacu kuko izamubabarira rwose pe kasomera 8 haravuze ngo arega ibyo nibwira si byo mwibwira kandi inzira zanyu si nk'izanjye
niko Uwiteka avuga nkuko ijuru risumba isi niko inzira zanjye zisumba izanyu nibyo nibwira bisumba ibyo mwibwira imana itugire neza cyane habwo umugisha n'Uwiteka imana iguha umugisha uri mu nyumva aho hereye hirya no hino umva iki jambo rivuze jambo rifite intego ivuga ngo gushaka Uwiteka gushaka Uwiteka ndagira ngo wowe turi kumwe twumva ijambo ry'Imana unyumve neza kandi umwami Imana anshoboze hanyuma ugubwe neza n'iri jambo gushaka Uwiteka Imana ishimwe mu bintu byose ushaka gushaka mu bintu byose ushaka shaka Uwiteka bigishoboka ko abonwa umwambaze umwami akiri bugufi kuko ijambo riravuze ngo umunyabyaha areka ingeso ze ukiranirwa areka ibyo yibwira Imana ihabwa icyubahiro kandi Imana itugire neza hari ibintu byinshi cyane abantu bashaka ariko iyi saha umva inama tugiriwe n'Imana isumba byose tugiriwe inama yo kuvuga ngo mu byo dushaka byose tubanze dushaka Uwiteka bigishoboka ko abonwa hari ibintu byinshi cyane abantu bashaka ni byiza gushaka umuntu ashobora gushakisha ubutunzi agashakisha indi mibereho agashakisha ubundi buzima agashaka ni byinshi dushaka tugashakisha gushaka hari byinshi twashaka mu bintu byose ushaka rero hari byo ushaka hari ibintu wumva watunga hari ibintu wumva wagira ariko mu byo ushaka byose Imana yo itangaje mu mukozi wayo Yesaya nk'umuhanuzi ahantu ijambo aravuga ngo mu byo mushaka byose mubanze mushake ubwami bw'Imana mubanze mushake Imana mubanze mushake Uwiteka bigishoboka ko Imana ibonwa muyambaze Imana ikiri bugufi Imana ishimwe ijambo riravuze ngo iby'Imana yibwira ntabwo bihuye n'ibyo wibwira kesho usanga hari byo dutekereza twe ubwacu ariko hari impamvu itumye Imana ivuga ngo dushake Uwiteka bigishoboka ko abonwa kandi ngo twambaze Imana Imana ikiri bugufi Imana tugire neza cyane Imana iri jambo rivuzwe ntabwo mvuga Yesaya mvuga amateka ye ariko Yesaya mwitangira rye atangira guhanura yatangiye avuga ngo nimuze tujye inama ni kuwiteka avuga aravuga ngo naho ibyaha byanyu byatukura tukutuku birahinduka umweru birahinduka bise na sherege Imana ishimwe atangira avuga ageze ku gice cya gatanu avugamo ngo nimunkiranure ngewe n'uruzabibu avuga uburyo Imana yifuza ko abantu bakiranuka bagakora ibyiza Imana ubwayo iravuga ngo ni munkiranure nge n'uruzabibu rwanjye narugiriye neza Imana igereranya abantu nk'imbuto yahinze nk'imbuto yashyize ahantu bivuga ngo Imana igufata nk'uw'igiciro ariko ntukiteshe agaciro Imana igufata nk'uw'igiciro uri uw'agaciro imbere y'Imana kuko ntabwo wabayeho uri kimanuka ahubwo Imana muri plan yayo yari yarateguye kuzabaho Imana ishimwe umva rero ijambo Yesaya akomeza kugenda avuga imbaraga z'Imana ava gukomera kw'Imana mu buryo bwo guhanura avuga Imana mu buhanuzi agenda avuga Imana ageze mu gice cya 35 niho yavuze aravuga ngo dore hazabaho inzira nyabagendwa iyo nzira zaba ari yo kwera no gukiranuka aravuga ngo abanduye imitima Imana ishimwe ngo ntabwo bazayicamo ngo ahubwo izaba ari yababana iyo nsubiye gato hepfo mu gice cyaho cya cyacyenda niho yavuze avuga iby'umukizo uzaza aravuga ngo duhawe umwana w'umuhungu Imana ishimwe azitwa igitangaza umujyanama Imana ikomeye avuga kuri Kristo aravuga ngo ubutware buzaba ku bitugu bye Imana ishimwe Yesaya arahanura ariko mu gice cyaho cya 55:6 niho twumvishe neza uburyo yasanzwe n'Imana ijwi ry'Imana rimuzaho ngo atangarize abantu babwire ngo mu bintu byose mushaka mubanze mushaka ubwami bw'Imana mushaka Imana bigishoboka bivuga ngo hari ibintu washaka shaka amafaranga nibyo shaka ubundi butunzi nibyo shaka indi mibereho nibyo ariko wibuke no gushaka ubwami bw'Imana gutunga Imana mu mutima kuko ibyo wagira byose bitarimo kubaha Imana nta mumaro mu bintu byose ushaka shakisha Uwiteka shaka Imana bigishoboka wayishaka ute rero umva ikintu Imana ivuze ngo ibyo wibwira ntabwo ari iby'Imana yibwira hari igihe kesha umuntu atekereza yibaza iby'imibereho ye n'iby'ubuzima bwe ariko Imana ishobora byose itangaje itangazo iravuze ngo va mu byindi wibwira ushaka Uwiteka kuko iby'Imana yibwira bitandukanye cyane n'ibyo abantu bibwira abantu benshi bajya bahemuka umuntu agahemukira umuntu njya nibaza cyane aho umuntu ahemuka agahemukira abandi bantu ndetse ugasanga atifuriza abandi kubaho kandi ukagira ngo we aza abahi ibihe byose ariko umva icyo Imana ivuze none ahangaha ntabwo njya gusobanura byinshi ndagira ngo tube mu mwanya wo kugira icyo dushaka gushaka Uwiteka bigishoboka
tukamushaka bigishoboka ko Imana ibonwa Imana ihabwa icyubahiro Imana itugirire neza gushaka uwiteka bigishoboka ko bonwa tukamwambaza umwami akiri bugufi Imana ishimwe va mu byo urimo mu byo washakaga byose reba niba muri plan yawe mu muteguro wawe harimo gushaka Imana mu bintu ushaka byose reba niba warateguyemo gushaka ubwami bw'Imana ushaka imibereho nibyo ushaka ubutunzi nibyo ushaka ubuzima nibyo kandi reka nkubwire ugishakisha ugashaka ariko uryo wibuka umuremyi wawe jya wibuka Imana yakuremye ufata umwanya gutekereza ku Imana yakuremye umuremyi wawe utekereze ku Imana kuko Imana ubwayo ntabwo Imana ikiranirwa nk'abantu nta nubwo Imana yibagirwa imirimo myiza abantu bakora niyo mpamvu umurimo wose ukora imbere y'Imana uzazanwa mu rubanza biva ngo iyo mirimo yose hariho umunsi wo gupimirwa imirimo Imana ihabwa icyubahiro hariho umunsi wo gupimirwa imirimo iyo dukora yose imbere y'Imana izagaragara niyo mpamvu umukozi w'Imana umwe Petero yaravuze ngo noneho mbonye neza ko Imana itarobanura abantu ku butoni ngo ahubwo mu mahanga yose uyubaha agakora ibyo gukiranuka Imana iramwemera Imana ishimwe biva ngo Petero abivuga ari kwa Cornelio aravuga ngo mbonye neza ku Imana yacu itarobanura abantu ku butoni ngo ahubwo mu mahanga yose uyubaha agakora ibyo gukiranuka Imana iramwemera atungurwa cyane nuko Imana imutumye kwa Cornelio yarazi neza hari ku Imana itamwumva ariko Cornelio yari yibitseho imirimo myiza yibitseho ingeso nziza bivuga ngo rero ikimana ivuganye nawe none ahangaha irakubwiye ngo kora ibyiza uzemerwa n'Imana kora ibyiza Imana izakwemera kuko ijambo riravuze ngo mu mahanga yose uwubaha Imana agakora ibyo gukiranuka uwo nguwo Imana iramwemera nukiranuka naho abantu batakwemera ariko ukiranuka Imana ikwemera ntacyo bitwaye ubanye n'Imana Imana ikwemera naho abantu batagukunda naho abantu bakuvuga nabi ariko Imana ikuvuga neza birashoboka ko imbere y'abantu wagaragara neza ko uri inosa uri umukiranutsi ukereka abantu ukiranuka ariko Imana ireba ibyiherereye ikabona uri umunyabyaha niki Imana ivuganye nawe rero Imana iravuze ngo hinduka hindura imyitwarire hindura ingeso zawe guhinduka mu ngeso hindura ingeso zawe Niba ijambo rivuze ngo mbonye neza ko Imana itarobanura abantu ku butoni ahubwo mu mahanga yose uyubaha agakora ibyo gukiranuka uwo nguwo Imana iramwemera Imana ishimwe aho akora ibyo gukiranuka nashaka ari hehe nashaka yicaye hagana hehe nashaka abe mu rwego runaka Imana iteye ubwoba niyo mpamvu ishaka abantu bose bakiranuka kandi ngo ukiranuka uvuga mu kanwa ke uvuga uwiteka ngo nave mu bidatunganye uvuga Imana nave mu bidatunganye kuko birakwiye ko tugende na ingeso nziza dukora ibyo gukiranuka twubaha Imana twirinda Imana ishaka ko tuba bazima mu ngeso zacu tugahinduka Imana ishimwe niyo mpamvu ivuze ngo mujye mushakisha mugasha Imana iziko mushaka Imana iziko mushaka murashakisha muri nabahanga mu gushaka mushakisha ubutunzi mushakisha imibereho arega nta muntu utabikunda ibyo ngibyo urashakisha rwose ukunda gushakisha ariko mu byo ushaka byose ongera wibuke gushaka umuremyi wawe ongera wibuke gutekereza ku Imana yawe kuko iminsi umaze niyuzi ariko iyo usigaje ntabwo uyizi wowe uzi iminsi umaze iminsi umaze urayizi nibyo wahuye nabyo urabizi ariko ibirejo ntabwo ubizi kuko rero utazi ibirejo umva Imana izi ibirejo ikintu ivuganye nawe umva Imana izi bizabeje ukuntu ivuze Imana izi bizakuba hejo ivuganye nawe iri jambo iravuze ngo mu bintu byose washakaga shaka Imana bigishoboka kwibonwa iyo ni Imana izejo iyo ni Imana izejo hawe wowe ntabwo ejo uhazi ariko Imana izejo hari abantu bagiye bashakisha bagashaka ibintu bakabirundanya bakabigira bagatunga ibintu ariko umubwiriza ijambo ryambwiye mu gitabo cy'umubwiriza ngo mbese ibyo umuntu yaruhiye byose bibimumarira iki iyo Imana imwambuye iyo yamaze kwamburwa ubuzima ibintu yaruhiye byose bimumarira iki nta kintu biba bikimaze biribwa n'abasigaye ntabwo nzi niba unyumvise ibintu umuntu aruhira bimurushya akiri muri buno buzima iyo yambuye ubuzima bya bintu abasigaye nibo babyirira nibo babirya
bivuga ngo ahugiye ntago twagusengera ngo dusenge ngo noneho ngo dore arapfuye reka tumusabire tumusengere hanyuma Imana imwakire mu bayo n'urugendo tumwanyu ukiri muzima ubwo ugihumeka hari amahirwe yo kugirwa neza n'Imana ubwo ugihumeka hari amahirwe yo kurengerwa n'Imana ubwo ugihumeka hari amahirwe yo kwemerwa n'Imana Imana ishimwe bivuga ngo ni byiza ko mu minsi Imana ihaye umuntu ayimaramo akora imirimo myiza hindura imirimo yawe hindura ingeso zawe kuko nushaka kumbwira ko abafite byinshi byo mu isi aribo abanyamahirwe waba wishutse cyane umva ikintu Imana ivuze ntabwo aribo abanyamahirwe bafite iby'isi bafite ubwo butunzi ntabwo aribo abanyamahirwe ahubwo umva amahirwe afatika siyo nshatse kuvugaho ndi ku ijambo riba ngo gushaka Uwiteka kandi tukamushaka bigishoboka kwabonye niki cyatumye Petero ari imbere ya Cornelio atangaza akavuga ngo mbonye neza ku Imana itarobanura abantu ku butoni ntabwo Imana igirobanura abantu ku butoni ahubwo mu mahanga yose uyuba agakora ibyo gukiranuka uwo ngo Imana iramwemera birashoboka ko uyu munsi ushobora kutemerwa n'umuryango ushobora kutemerwa n'abantu ushobora kutemerwa na boss wawe ushobora kutemerwa n'umukoresha wawe ushobora kuba utemerwa ariko nyumva neza ukora ibyo gukiranuka mu mahanga yose mu Rwanda mu mahanga yose mu mahanga yose mu madini yose yego mu matorero yose aho ngaho mubarizwa aho ngaho ukora ibyo gukiranuka Imana iramwemera nashaka bari umukene ariko Imana iramwemera nashaka abe adakundwa n'abantu ariko akora ibyo gukiranuka uwo ngo Imana iramwemera kandi umuntu Imana yemera ceceka iyi Imana ikwemera bitinde Imana ikwemeza abatakwemera Imana ishimwe umuntu Imana yemera uko byagenda kose bitinde Imana igimwemeza n'abatamwemera Imana ihabwa icyubahiro Yesaya uyu nguyu mu ijambo ry'Imana ashize muri we ry'ubuhanuzi aravuga ngo nimushake Uwiteka mumushake bigishoboka kwabona ngo mu mwambaze akiri bugufi ngo umunyabyaha areke ingeso ze ndagira ngo utangarize ibitangazo umenye neza ko hariho ibyaha nubwo iyi saha ntabigushinje ngo nkushinje ibyaha ariko hari imirimo yerekana ko umuntu ari umunyabyaha umunyabyaha mu ngeso ze biragaragara bivuga ngo umunyabyaha ntabwo wamubonera handi hantu umuntu w'umunyabyaha agaragarira mu byo akora no mu byo avuga bivuga ngo rero birashoboka ko uyu munsi ntabwo kumenya umukiranutsi ntabwo wabirebera ku gucya ndi kuvuga ahubwo umukiranutsi amenyekanira ku ngeso ze ku mbuto ze imbuto ingeso ze imyitwarire ye yerekana uwo muntu uko ari we ntabwo umuntu rero bigaragarira kuko avuga ahubwo uko yitwara niho bigaragara neza uwo ari we hindura imyitwarire yawe nanjye mpinduke nkwifurije ko iyi saha niki Imana ivuga akamenyekanira ku ngeso bivuga ngo ingeso zawe nizo zerekana uwo uri we imyitwarire yawe niyo yerekana nibutse umuririmbyi yigeze aririmba ngo mu mutima w'umuntu harimo ibintu byinshi uwo muririmbyi yaririmbye nawe iyo ndirimbo ni nyinshi twavuga n'izindi nanjye ndi umuhanzi ngira indirimbo nyinshi ariko nyumva neza mu mutima wawe harimo ibintu byinshi bigushukashuka kandi ngo ibyo bintu birwandire mu mutima w'umuntu ngo umutima w'umuntu ngo ugira n'indwara ngo ariko ntiwizera gukira nicyo mpamvu rero ijambo ryavuze ngo mushaka Uwiteka bigishoboka ko Imana ibona mwambaza Imana Imana ikiri bugufi Imana ihabwa icyubahiro Manishi gushaka Uwiteka bigishoboka tukamushaka tukamwambaza umwami akiri bugufani habwe icyubahiro mu bintu dushakisha byose twongereho kubaha Imana dushakisha ariko twongereho kubaha Imana dushakishe tujye dushaka ubuzima dukore imirimo dukoresha imbaraga zacu dukore ariko twongereho gushaka Imana uruhare igipimo urimo ushaka Imana bigaragara neza urukundo yikunda biva ngo hinduka mu mico no mu myifatire kugira ngo ugirirwe neza n'Imana Imana iguhe umugisha mu izina rya Yesu Kristo kandi ugubwe neza Imana ishimwe gushaka Uwiteka bigishoboka Imana ishimwe
umuntu wagiye ashaka imana akabana n'imana imana ikabana nawe imana yagiye imufa hari abantu babanye n'imana n'uyu munsi barahari babana n'imana hari abantu bafite imana hari abantu batunze ubwami bw'imana hari abantu bashatse imana hari abantu bashatse imana barayishakisha njya mbabona n'uyu munsi barahari bagashakisha imana gushaka imana ni uguhinduka mu mico no mu myifatire ntabwo ushobora gushaka imana ngo ufate amasengesho ngo usenge iminsi myinshi ngo ugura uri gushaka imana ahubwo gushaka imana bivuga ngo ni ukwimuka ukava aho wari uri kwimuka bivuga kwimuka guhinduka kwimuka ukava ahantu wari ugahinduka ukareka ubujura ugahinduka ukareka ubusinzi ugahinduka ukareka ubusambanyi ugahinduka ukareka ubugome ugahinduka guhinduka mu mico no mu myifatire hakaboneka iki ugahinduka bivuga ngo niba ushaka imana nushaka imana mu mivugire yawe uzahinduka mu byuvuga niba ushaka imana azasa nayo kuko hari uburyo umuntu ahinduka yashaka gukora ibyiza umuntu umwe twiye tuganira namwe ngo numva nakora ibyiza ariko byarananiye numva nanjye nasenga ariko byarananiye numva nakubaha imana ariko birananiye biva ngo hari abantu benshi bagiye babishaka ariko ntibabishobore ariko isaha imana itanze amahirwe iravuze ngo reka ubujura uhinduke reka ubusambanyi uhinduke reka ubugome uhinduke reka urwangano uhinduke va mu byaha byose uhinduke nuhinduka uzamera mbese nuhinduka imana izakwemera nuhinduka uzagirirwa neza n'imana nuhinduka urupfu rwa kabiri ntacyo ruzagutwara imana ihabwa icyubahiro nuhinduka uzaba umwe mu baraganwa ibyasezeranijwe uyu munsi ndimo ndakwifuriza kuzagira iherezo ryiza uyu munsi niko niriwe nifuje ko wazagira iherezo ryiza kandi ukagira iherezo nk'iry'abakiranutsi imana ishimwe kugira iherezo ryiza niyo mpamvu imana ivuga ngo nimushake uwiteka bigishoboka ko abonwa nimumwambaze akiri bugufi bivuga ngo igihe kizagera ubwo abantu benshi hari igihe kenshi abantu bibwira ko ibyo barimo umuntu akibwira ko ibyo arimo ari byo byiza ariko bizagaragara ku munsi wa nyuma dore igihe kiraje kandi kirasohoye ubwo abasenga data basengera data mu kuri no mu mwuka ndagira ngo unyumve neza hindura ingeso zawe n'imyifatire yawe kugira ngo ugubwe neza ku ijambo riravangwa nimukora neza nimukora ibyiza muzemerwa nimukora neza imana izabemera ariko hindura imyifatire hindura ingeso zawe kuko umwami imana atangaje ngo ibyo nibwira sibyo mwibwira inzira zanjye ntizihuye n'izanjye kandi imana ishaka yuko inzira yawe igendera mu nzira imana yaharuye imana ishimwe cyane inzira yawe ntabwo ihuye n'iy'imana imana ishaka ko ugaruka mu nzira ndabwira uwavuye mu nzira ndabwira uwaretse inzira gukiranuka ndabwira uwavuye mu nzira gukiranuka ngo agaruke mu nzira ngwino mu nzira yo gukiranuka n'icyo imana ishaka ko uba mu nzira gukiranuka niyo mpamvu yavuze ngo mushake uwiteka bigishoboka mumwambaze akiri bugufi umunyabyaha areke ingeso ze ukiranirwa reka ibyo yibwira kugira ngo habeho kugirirwa neza n'imana imana ihabwe icyubahiro hari umugambi mwiza imana idufiteho kandi imana ni yacu imana igira neza imana ishimwe imana iradukunda rero ntacyo twayiburana uyifite afite byose ufite imana niwe ufite byose reka nkubwire burya ufite imana ushobora kuvuga ngo se ngo nindi utayifite tuvuga ko uyifite ariko ntacyo byakumarira kubivuga ku izina gusa mu mutima w'utayuba reka duhinduke mu mico no mu myifatire yacu duhindure ingeso zacu kuko ntabwo ari ngombwa ko dutunga imana ku rurimi gusa ahubwo dutunga imana mu buryo bw'ingeso nziza twubahana dukiranuka dukora ibyo gukiranuka imana ishimwe imana ijambo ryayo rigaragaje neza ko dukwiye gushaka imana bigishoboka tugashaka ibyiza tugakora ibyiza tukava mu bibi bivuga ngo niki abagalatiya pahulo yandikirwa urwo rw'abagalatiya yanditse ijambo rimwe nakunze cyane aravuga ngo dore imirimo ya kamere iragaragara avugamo kamere muntu yewe data we kamere muntu aha rero iyo mpagezeho numva ntunguwe cyane kamere muntu umuntu agira kamere neza niyo mpamvu usanga kamere nge nayigeranyije hari wenda n'ibisazi aho usanga umuntu yagaragaraga nk'uwitonda ariko yahura gato gusa n'ikimubabaza ugasanga ahise ahinduka
baza kubwira umuntu umwe atari kwa muntu uri umujura aravuga ati rwose nge ntago ndi umujura ku izina ry'Imana Data naro mutagatifu mu izina rya Yesu ntago niba hanyuma ndaramubwira ati nuko utabonye ibyo wiba yibone ibyo bari kwiba hari abantu benshi cyane batubwira ko ari beza bakatwereka ko ari beza kuko babuze aho bahurira n'ibyaha ariko iyo bahuye n'ibyaha babinciza ibintu hinduka rero uhinduke mu mico no mu myifatire ukiranukira Imana aho abantu bakubona naho batakubona wikiranukira Imana gusa imbere y'amadini musengeramo ngo niho mwitwa bakiranutsi kiranukira Imana aho abantu bakubona naho batakubona wivuga yuko ngo ubaha Imana kuko uri kumwe n'abandi bantu reba uri ahandi hantu batakuzi uko bigenze nigeze kuba ndi mu modoka naringiye mwivuga butumwa nerekere rubavu natunguwe n'umuntu umuntu umwe baramuhamagara bati uri hehe ahita avuga ati ngewe ubu tuvugana ndi muhanga kandi twari twarenze Musanze wenda niba nyumvise wenda isaha wenda bishobora no kumurya ahantu ahita avuga ko ari muhanga kandi twibereye Musanze nyamara tuganiye mubaza impamvu zabyo avuga ko ngo atavugisha ukuri arama ngo nta muntu ukuru kiba ngo nta muntu kivuga ukuri hari abantu benshi cyane rero iyo umuntu ibintu byamunaniye agira ngo bose bameze nka umuntu wanangiye kwihangana agira ngo abantu bose ntibihangana umuntu wananiwe no kureka itabi avuga ko nta muntu warireka ngo azabishobore umuntu wananiwe no kureka ubusambanyi avuga ko abantu bose basambana umuntu wananiwe kwihana ngo ahinduke areke ubugome abazika abantu bose ari abagome muri make umuntu uhemuka abazika abantu bose bahemuka ariko ndagira nkubwire ikijambo ry'Imana rivuze urufatiro rw'Imana yacu ruracyahagaze rwanditse ijambo rivuga ngo uwiteka Imana z'abantu be nubona abantu nubona bikunaniye gukiranuka ntugira ngo nta bakiranutsi bahari barahari bubaha Imana hari abagabo bubaha Imana Imana ishimwe hari abasore bubaha Imana hari ababyeyi bacubaha Imana uyu munsi barahari barahari hari ingo zicyubaha Imana nubona iwawe hari intambara ntugira ngo abantu bose bafite izo ntambara oya nubona kwihangana bikunaniye utagira ngo barahari bihangana bakiranukira Imana kuko ijambo ryavuze ngo urufatiro rw'Imana yacu uracyahagaze rwanditseho ko Imana iz'abantu bayo Imana irabaza abayubaha abasenga Imana irabaza komera ukinambye ku Mana yigumeho hari ibindi bihumbi hari indi mibare y'abantu bacyubaha Imana hari abandi bakobwa bakiyubaha hari abandi basore bakiyubaha mugabo komera wowe wanye n'Imana muri iyo mibare w'ubigeregezo no mu makuba hari abandi bagenzi bawe bahari hari indi mibare ihari bacyubaha Imana hari abandi bantu bacyubaha Imana bakikunda Imana ishimwe ndafashijwe hari abandi bantu bacyubaha Imana wicibwe intege n'abari gusubira inyuma ntucike intege kubera ko hari abasubiye inyuma ahubwo haracyari imibare y'abantu haracyari abandi bantu bacyubaha Imana bakomeje kwihangana bakomeje gukiranuka baracyahari Imana ishimwe baracyahari komera ubwo impande zavuga abakiranutsi basanze Imana abera batashye ngize amatsiko ngize gukumbura nibaza uko bizagenda kuri uwo munsi umwami Imana aduhe kwitegura adutunganya tuboneze nawe nkwifurije kwezwa kugira ngo kuri uwo munsi uzabeyo biteye ubwoba nta telefone icumu telefone ntabwo ikora ibyaha rwose hatagira umuntu wongera kubivuga telefone ntabwo ikora ibyaha ahubwo ku matelefone Imana yanjye we ni byinshi bigusha abantu umuntu agafa telefone agatinyuka kubeshya neza neza byaruzuye umuntu akabeshya bakamaza turahagana hehe akavuga hatari icyo nacyo Imana ikurengere kubabari reka habeho impinduka duhinduke mu ngeso duhinduke mu cyo n'umyifatire Imana itugirire neza ngana ku musozo ni ku ijambo rivuga ngo dushaka uwiteka bigishoboka kandi twambaza Imana ikiri bugufi umunyabyaha reka ingeso ze bivuga ngo ingeso tugomba kureka ingeso ni ingeso mbi niza tugomba kureka ingeso mbi tuzireke kuko nkubwiye ngo ureke ingeso ushobora guhita wumva ko ingeso zose ari mbi ariko ingeso mbi tuzireke hanyuma dukore ibyiza ubujura tubureke ubusinzi tubureke ubugome tubureke muri make duhinduke ni iki Imana ishaka hanyuma inzira zacu zise nk'uko Imana ishaka dukore iby'Imana ishimwe Imana iguha umugisha gubwa neza Imana ikugirire neza ndagira ngo dusenga n'Imana wowe uherereye hirya no hino ushobora kubisaha wamaze kumva
hari uburyo washakishaga uri mu nzira yo gushaka Imana ariko ukabona byaranze ukumva wakizwa ariko bikanga ukumva wakubaha Imana ariko bikakunanira ugakizwa nijoro mu gitondo waguye ugakizwa ku manywa nimugoroka ukaba waguye ugahura n'ibindi ukabwira ariko Imana yanjye mbigenze nte gukizwa byarakunaniye ndetse amahoro neza ntubana n'abandi amahoro kandi ijambo ry'Imana ribanga tugira umwete wo kwezwa no kubana n'abantu bose amahoro kuko uteje ngo atazareba umwami Imana niyo mpamvu rero isaha ngize icyo nkwifuriza ndagira ngo unyumvishe duhunge dukize ubugingo bwacu Imana ishimwe cyane dukize ubugingo bwacu duhungire ku Mana niyo mpamvu Imana ivuze ngo duhindure inzira zacu Imana ishimwe kadusenga n'Imana Mwami Yesu Kristo Imana ishobora byose Imana y'imbaraga iri jambo ryawe riva ngo dushake Uwiteka bigishoboka kwabonwa tumwambaza kiri bugufi hari abantu bashakishaga gukiranuka bakumva bakubaha Imana ariko bikanga bashaka inzira yo gukiranuka ariko bikabananira iyi saha ukabumvisha ijambo ryawe ndagira ngo imbaraga zawe zigire muri iyo miryango haboneka impinduka ndagushimye kugize neza babarira ubwoko bwawe mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen.